Rayon Sport izakomeza kwirukanka inyuma. Uraba ubaye umukino wa karindwi udatsindira APR hano muri Stade Amahoro. Kuri benshi bo batangiye kubyina Igikombe intsinzi. bamaze kugiterura rwose aha ngaha. Attention, reka turebe Denis Omedi, Omedinho, rutahizamu mpuzamahanga w'Umugande, Denis Omedi. Denis Omedi terekamo penaliti ya kane, APR yisubiza igikombe cy'amahoro ifite cya 2025, nyuma y'akazi kakozwe n'uwitwa Adolphe akuramo penaliti imwe n'indi Olivier ataye hanze, penaliti 4-2. Olivier, APR akaba yisubije igikombe, yongeye gutwara ibikombe bibiri uno mwaka. APR yisubije igikombe yari yaratwaye umwaka ushize, itsinze kipe ya Rayon Sport. Mvuze ko APR yagize Rayon Sport umugore wayo muri iyi minsi, ntabwo naba mbeshye, kubera yuko igihe imaze kuyitsinda imaze kubyerekana no muri Stade Amahoro. Iyi ni inshuro ya kane mu nshuro zirindwi bamaze guhura n'ikipe ya Rayon Sport icyura intsinzi.